abagore baraje. Iyo umusomyi avuga ko utitonda, iyo utamusomye avuga ko utari umugabo. Iyo umutatse avuga ko umubeshya, iyo utamutatse akavuga ko ntacyo umaze. Wemera ibyo ashaka akibwira ko uri ikigo rye, wabyanga akavuga ko utamwumva. Iyo umusura cyane avuga ko urambiranye, utamusura agakeka ko wabonye abandi. Wambara neza akavuga ko uri umwirasi, wakambara nabi akavuga ko utiyitaho. Uramufuhira akabyanga, utafuha ati ntunkunda. Ushaka kumwereka urukundo akavuga ko umusuzugura, utabikora ati ntunkunda. Ukerwa umunota umwe ati warariye, we yatinda ati niko abakobwa turemye. Iyo usuye undi mugabo buti igihe, yasurwa n'undi mugore ati ni ibisanzwe. Umusoma gake turakonje, aho uri umusoma ati warambonye. Wanga kumwambutsa umuhanda ati ntiwarezwe neza, wamufata akaboko ngo umwambutse ati ubonye uburyo bwo gukora ku mukobwa. Ureba ku wundi mugore ati uramwifuje, abagabo bamuramuka ati banshimye. Iyo uvuga abashaka ko wumva, wakumva agashaka kuvuga. Muri make umugore aroroshye kandi ni insobe, asa n'umunyantege nke ariko agira imbaraga nyinshi. Akubuza uburyo ariko arakenewe, aragucyaha ariko ni igitangaza.